imena evode afunganywe n'abagabo babiri barimo kagabo joseph na kayumba francis bakoreraga ikigo cy'igihugu cy'umutungo kamere ku nshuro ya mbere bageejwe imbere y'ubutabera maze ku ruhande rwa evode imena wahoza ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umutungo kamere ubushinjacyaha bumumenyesha ko ashinjwe ibyaha birimo itonesha rishingiye ku kimenyane gukora inyandiko mpimbano gusinya ku nyandiko atemerewe n'amategeko no guha ibyangombwa batabigenewe ubushinjacyaha bwasobanuye ko bijya gutangira uwitwa Kagabo Joseph yoherejwe mu butumwa bw'akazi bwo kugenzura ahaba hari amabuy y'agaciro naho yabacukurwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko ngo yageze induba mu karere ka gasabo abona ahantu hakeneye gukorwaho ubushakashatsi mbere yuko hacukurwa amabuye ngo yavuyeyo akora raporo y'ibyo yabonye nyuma yigira inama yo kumenera ibanga no gusaba umugore we bwite n'uwa mugenzi we bakoranaga witwa kayumba Francis ngo bashinge kompanyi yakora ibyo genzura bakungukamo amafaranga menshi nyuma yaho ngo aba bagore baba bagabo baje gushinga kompanyi bayita jdj bisobanurwa no n'ubushinjacyaha cyako ari impine z'amazina yaba bagore jovia diana na josef ubwe ubushinjacyaha buvuga ko evode ubwe yasinye iteka ryemera uruhushya rw'iyi kompanyi ndetse inahabwa isoko ryo gukora ubushakashatsi bushakashatsi ngo ibi byose ministre evode yabishyizeho umukono azi neza ko kompanyi igizwe n'abagore baba b'abakozi bakoranaga baba ubushinjacyavuga ko ubusanzwe usibye kwishakira amafaranga iyi kompanyi JDj jayi itari ifite ubushobozi bwo gukora ubushakashatsi ndetse ngo no gutsindirira isoko ngo ni uko yari imwe kandi inashyigikiwe n'abagabo b'abayigize ngo ibi imena ivode yari abizi neza byaje kuba ngombwa ko iyi kompanyi ihererekanya ububasha n'indi kompanyi ishoboye gukora aka kazi yitwa ke ariko iyi knm ibanza kwishyura jdj ibihumbi makumyabiri by'amadolari y'amerika yaje kugabanywa hagati y'imiryango ibiri y'abari bashinze kompanyi jdj ngo ihererekanya ihererekanyemo hagati y'aya makompanyi yombi ryashyizweho umukono na minisitire evodi imena kandi ritari rikurikije amategeko ngo ibi byose kandi yabikoze yirengagije ko na kompanyi jdj yashinzwe ikanahabwa isoko mu mafuti icyakora ubushya bwavuze ko minisitiri imena evodi yandikiwe n'umuyobozi w'ikigo gishinzwe umutungo kamere dogita mayikorobe ryabarema amubwira ko iyi kompanyi yihaye isoko binyuranyije n'amategeko ariko imena evodi ngo ntiyabyitaho ubu umushinga acyayemeza ko ibi byose byakoranywe umugambi witonesha n'ikene wabo abizi neza ko ari iya bariya bantu nyuma yo gusobanura ibyaha abaregwa bakurikiranweho cyabwa bwabasabye gufungwa by'agateganyo kugira ngo iperereza rikomeze kandi rikorwe neza bityo hirindwe ko aba bagabo batoroka ubutabera ubushinjacyaha bwashyize ibyaha byabo mu cyiciro cy'ibyaha by'ubugome maitre evode na bagenzi be baraburana bunganiwe bahawe ijambo bakana ibyaha byose baregwa icyakora ntibahakana ko iyi kompanyi yashinzwe kandi igizwe n'abagore bakayumva francis na kagabo joseph gusa bakavuga ko nta kimenyane cyabayemo dore ko ngo nta cyangombwa bahawe bihabanye n'icy'amategeko ateganya evode imena yabwira urukiko ko ikigo cy'umutungo kambere gifite abakozi magana ane naho minenani ikagira abakozi mirongo ine bityo ngo nta kuntu yabu gombaga kubazi buri mugore w'umwe mu bakozi basaga magana bakorera muri iriya minisiteri yarahagarariye yavuze ko nta nyandiko n'imwe yasinyeho atubahirije amategeko n'inzira zagenwe n'amategeko kuko yasinyaga ku cyemezo cya nyuma kandi cyabanje gusuzumwa no gusinywaho nabo na yari mu nzira bicamo abaregwa n'ababunganira basabye ko icyifuzo cy'ubushinya cyagiteshwaga agaciro abaregwa bakarikurwa bakajya kwita ku miryango imena evode wisobanura kubona ifitiye icyizere cy'ibyo avuga imbere y'urukiko yabwiye inteko iburanisha ko adashobora gutoroka ubutabera mu gihe hamagajwe na siyayidi inshuro zirenze imwe akayitaba yijyanye yarubwiye ko afite uruhinja amaze iminsi abyaye akeneye kwitaho by'umwihariko urukiko ruzafata umwanzuro warwo kuri uyu wa gatanu